Umunsi mwiza kuri njyewe. Ntuzagira ubwoba, amarira yawe atemba ajya mu nda. Ndikunda. Ntuzagira inyota y'urukundo, ndarufite. Ndiyifuriza umunsi mwiza. Ni amagambo ugenda wumva n'abatavugwa abakundana. Ndihobeye nyakutabaro. Reka amagambo ureke kuyumva, reka abatwanga batuvuge. Nsagala akavuyo mu bundi zange. Reka amagambo ureke kuyumva, reka abatwanga twikundanire cyane. Ndi mazi mawanvu nyange tamanyirwa. Aka kantu kameze nk'urwandiko karimo utuntu tw'uturirimbo. Niyifurije iterambere. Ehe iyeye iyeye. Niyifurije gutunga isene. Ehe iyeye iyeye. Niyifurije gushudika neza nyakutabara. Bita kandi kari mu tuntu ko njyewe nawe tuzamera uko amaso ahumbiriza rimwe, ariko natwe tuzamera. Burya kuna amatwi yumvira rimwe, ariko natwe tuzamera.